Uko mubibona hano ama videos mfite ari monetized. Ndashaka kwereka uburyo ushobora gukorera amafaranga waprodinze video zawe ukreatinge cyangwa se iz'abandi mu buryo bworoshye bitagusabye ngube ufite igihumbi ngo subscribers ngo ufite ngo amasaha ibihumbi bine. No. Nkuko mubibona hano n'utu video duto ya amasogonda 17 20 minota 6 ariko urebe amafaranga aka kantu kafite aka ka video ka mbere gafite amafaranga amadolari 4 n'ibice 31. Amafaranga menshi dukomeze aka kiminota k'amasogonda 18 amadolari 12. Ni ibintu bidasaba ko uba uri inzobere mu gukoresha izi website ariko ndakubwiza ukuri ko abantu bari gukora mu mafaranga muri izi website. Urabona ko iyi ni website itamaze igihe gusa irimo irahatana cyane kandi ihemba neza kurusha YouTube. Urabona ko aka kamasogonda 8 amadolari 383 n'ibice 11. Nta mafaranga menshi cyane utabasha kubona handi cyangwa se ngo kuri YouTube. So icyo ugomba gukora niba utaragera kuri iyi website, ndagusabye ukande subscribe kuri channel yanjye. Nurangiza urebe muri description creating account kugira ngo nawe utangire uploading aya ma video ya wakozi. So ngiye kubereka uburyo iyo uri kuri website uploadinga video. Nkuko ubona nganza hano kuri plus hari aka icon ka video, ugakanda upload video. Ura dragging, you drag your video cyangwa se ugakanda hano video ikaza. Ariko kubera ko nagiye kubikora nonaha reka mbe mbihagaritse, noneho videos zawe ukazi ukandika video information, that is title, ukandika description, warangiza ugahitamo thumbnails ushaka, warangiza ugakora tag, ushobora gukora schedule mu gihe ushaka yuko wenda nka video yawe izaba uploaded maybe mu cyumweru gitaha cyangwa se ukwezi gutaha cyangwa se umunsi, warangiza ugakora upload. Uko niko ushobora kugira, hakaba hari agreement bahita bakuzanira ukimara gukanda upload, akaba ari byo turi bukurikizaho muri section ya kabiri cyangwa se kuri video ya kabiri turi bwa uploading muri iki cyumweru. Ndagusabye niba utarakora subscribe to my YouTube channel, kora subscribe right now. Aka kanya kanda kuri ako kuri iryo jambo ritukura ube ubaye umwe mu banyamuryango. Ikindi ni uko utibagirwa gukreatinga account, jya muri description y'iyi video ukande kuri Rambo, kuri link ya Rambo, then creating account. Murakoze cyane, mwari kumwe nanjye Daniel.